nkakurya saa sita, nkakurya nimugoroba, nkakurya nijoro, nkanabyuka Mm. idaku, urumva, nanone nkongera nkakurya. Warakuruye. Nkururikize. Oya se Ndumba, Ndumba agira disipuline mu byo unganirizamo. Njye ntabwo ndi babana mujya muganira, attention. Gira limite, gira boundary y'ukuntu unganiriza. Excuse me, excuse you. Basi sori ariko se nk'ubu ngubu mvuze iki kibi, mvuze niki, mvuze nye ntabwo nk'umwe niki niki ntavuze wowe ubwo se Nawe urabizi nimba nyine mvuze ngo nkwe. Jya umenya buganira sasa nabo. sasa Njye nawe ntabwo. kumbabarira ariko ubwo se munaga usaba imbabazi Sawa. Twivugire. Aho ni sangaje. Bantu bo muri komenti nibo banyosheze ngo mubaze ngo mubaze bakubye bamwe ngo mubaze ngo mubaze ngo mubaze ngo mubwire ngo niwe Umwana baramubeshye ngo azi kwirukanka arirukanka arenga ngo iwabo. mubaze ngo yakimye ngo yakimye yakimye umva wumva ndabivuga ariko nyine ariko I can imagine Ariko ye abantu ushaka bakunda ndabo kumenya dore ibyo dore bareba nk'ibyo bintu biba bikumariye iki narabimbujije niba mushaka kumubaza mumwibarize muri comment nge ntabwo nongera kubivuga ibyo bintu mumwibarize muri comment ntabwo nongera yambujije ngira mwabibonye niba mushaka kubimwibariza mubimwibarize hagiye no hutinya ukabimbaza reba aho yakiri nkushyira kandi kuburoka abantu ntabwo ari byiza oya bajye bamenya abo baganira nabo ariko ubwo urumva ari ibintu twese hano ko turi abantu bakuze nge se ubu nge ntabwo nge nyina only fans icyo ni icya mbere ntabwo ndi gucuruza hano akapipi ntacyo kimwe ndi gukora ngo kijyanye na sexual activities ni gute ujye kuzanamo ibyo bintu nk'ibyo ngibyo bidahesheje imana icyubahiro mujye mujya kubivugira abandi hari abantu babyemera oya bajye bamenya hari mujye mugira uri kumva indani bro ko ngo wakwisi iyi sipi komite mushira abantu baba batumanye mvuga nabi kandi bitari ngombwa uri kumva hara oya tujye tumenya kumenya boundaries sibyo hari abana ahangaha bemera rwose kuba babaza ibyo bintu bakaba banabafiringa kamfatebu yo kuba babivugaho uri kumva bakaba babiganiraho abo bantu nta nubwo mbajajinga ndabyemera kuko ndavuga noke abo bantu nta kibazo ariko njyewe nimba mvuze ngo ntabwo ndi comfortable yo kuba wambaza ibyo ubwo buntu bwawe cyangwa se ngo uzubimbaze ukarenga ukaza ukabimbaza aho nkushyira ndahazi kubera ko I respect myself ntabwo rero waza muri press yanjye nguze ku disrespecting never abantu bari barakubwira ngo noneho ntabwo wize biology nize biology ariko ntago wowe ufite uburenganzira bwo kuza kumbaza ubwo bintu byo kumbaza ngo nagize ngo bikumarire iki se ushinzwe iki se ngo bigende ngo gute washaka kutwiga biology azajye kwiga azajye mu ishuri ajye kwiga nimba atarayize neza njye ndi mwarimu hagira ushyano kano noneho azarebe mite mukuraho byihuse njye ni kashyano ke mujya gushyanuka ku bandi bantu nazi njyewe do gusyu gusyu vuga ngo waciye imyeyo hagira uwandika hano muri komentari waho mita mushyira mujya ngo ndikubeshya nabikore njye nagasuzuguro nabimbazi hagira ubimbazi nabarabizi banyumvisha hagira ubimbazi ninza kuri live kanze ndebe ko zo comment reka ke watinye azisebe mu basaho reka kuba blokanda basa ndabashyira ku boroka se hari ubwo ngiye bigira ko bitambuza boroka rwose komeye mukomeze muze cyane rwose ndaba boroka se ko mba boroka mukomeze muze komeze nanjye ko nagira ndaboroka se ko mboroka mukomeze komeza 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 mbaza mbaza ureba abantu ngenda nkushyira mbaze kwicyo komeza oje nubabwe nanjye kubroka ko nananirwa ndi kuri komanteri hagira ubongera komeza komeza mbaza hagira mbaza atinye uziko wabakanze uziko ndare bari kujya kumenyera bene wabo ngiye ko mba nabamenyereye kuki waza kumenyera ndare uhundara kubajije ambaje ngo did you use lip filler honest no iyi ni iminwa yanjye ni natural pe ntabwo nigeze nkoresha fira urumva iyo yaba ari curious yo kuza akabaza ariko umuntu araza akabaza hari abantu aha ngaha wa mugani akantu nabonye umutipe wavuze ngo
ngo ibintu biragenda bigakura imyaka ariko ntibikure mu bitekerezo. Ugasanga umwana umuntu yarekeye gukura ku myaka 10, 10, 15 ugasanga nibwo ibitekerezo bye byose byahagariye gukura. Haka imyaka ikagenda ikazamuka ikazamuka ugasanga ufite nk'imyaka 30 n'ingahe ariko utegeza nk'imyaka 15. Ngera abangabo n'abantu ngo njya nganira nabo ariko kiri uno munsi wajuriye Karungu. Oya, Abanyarwanda baramenyera, mujye mureka. Hari abantu hano bamenyera bakarenze. Twiganirire be kuduterana twese. Hagira uwongera mbaze gusa umbaza gato yabiriya bintu uramurize ureba ahantu ngushye njyewe se kudukanga kiri kudukanga ibyo bintu sibabibaza. Nago mbakanga nago nabakanze muze tuganire bisanzwe ndi hano rwose kuganira ariko njyewe mfite boundaries zanjye iyo zirenze nanjye ndamurenza umurongo byihuse. Nabonye foto mwifataje mwifotoje na Davis mbona wa like we turi muri arena muri nuza muri mbona witubaje ndavuga Christiane mu biki asa ni gutu umuntu yitubaza ubundi hagataho ngaho ni ye foto uvuga ngo nari tubaje mbira uburyo ubonde umuntu kabona ko yitubaje wafashe ibiboro urumva wafashe cha kibuno cyawe ugenda ukimurebesha bwo gucya kuri boro wifata ngo ngira ukimurebesha bwo gucya kuri boro wifata ukuntu ndavuga ati kiri mana wanje kakanya ngo nifashe kakanya ndungwa nifashe ne boro wagiye wifata ikibuno urugendo kimurebesha muri boro gutya urangije uhita wigirisha ko cyawerebesha kuri ndavuga ati hano ha boro hahi ariko se hari umukobwa utirya nose nimba narengiye gufata ifoto ajya gufata ifoto brother wawe natihengeka ariko tukira brother wawe nose ni gute ubundi natihengeka nose ni uyu muntu ugiye umukobwa agiye gufata umukobwa uranga ugiye gufata ifoto nihengeke nazamura gatoki cyangwa se ngo yirye it doesn't matter where you are nanjye rero nimba naririye wowe ukabona ko nitubaje imana ikubabarire yego ko mana dumba none zo kwita ngo nagize ne kwitubaza no kwirye kwirye nyina se umukobwa utirye ubundi ugaba ari umukobwa ubwo ufite ibiburo ni iki ntanye byo nshaka kumenya ibyo ari byo gusobanura kwitwaza niba ushaka ko nyine ibi birangira kuri ntuza kuri boro ni ngomba ko wanda yawe ahubwo uri ndaya mbaya koko dumbo wewe niko ki DJ nawe witonde rero namaze mfite icyuno kiza nyine ndabizi ibirenze ibyo ngibyo turabizi nabafata none wawe ngugi kubahitirere ujye ndabaza wabaganisha ikibuno cyiza nyine ndagifite murabizi thanks kubera iki wavuye kwa ari akuru ugenda wirucya ugenda kwa Isimbi modo kandi ubizi ko ari akuru bosa aza kurakara nge nirukanyira kwa isi nuzajya no kuvuga abantu nukavuga Isimbi kubera mbere yuko menya nabariya hold on na mbere yuko menya nabariya bose nge na Isimbi twari inshuti n'ubundi mbere hose mbere yuko menya nabariya bose uri kuvuga muri Kigali Boss Babes na hantu rero navuye njya kwa Aria ngo nirukanyira kwa Isimbi kuko n'ubundi Isimbi she's my best she's my awe She's my best friend uri kumva twarabakene umve ngo Isimbi twajyaga dusangira n'igihumbi rero nimuzaba mutubona turi kurya ubuzima bwacu tumeze neza mujye mu coming down ngo bamuzi ibyo twaciyemo uburyo twasafarinze so mujye mu coming down ibyo kuvuga ngo nwe nawe ngo navuye kwa Aria ariko twamenye ejo bundi amafaranga yarinjiye mu mubiri umuntu ameze neza life is good life is sweet none ubwo mutangiye kubyinjira muvuga ngo ngo mujye mureka ibindi na makuru mufite mamuri ushaka kuvuga amakuru ubundi reka ngo niko bigomba kumera Isimbi uri ugikubita pa Kigali Boss Babes kijyaho umwana iminsi yahise yiruka ahita agenda ahita aguma aho ngaho muri kumwe na Ninuza ngo buri kanya ngo kaguma aguhamagara ngo muri meeting ya Kigali Boss Babes Isimbi arimo arahamagara Isimbi akaguma ahamagara urinde uvayo ayo niyo makuru urabona ko Isimbi Kigali Boss Babes mukihanga mukishiraho ba igwaho odo niba ari iminsi hakini uwengira ngo yamazemo nk'icyumwe
ndebera nga kino kigoryi ibintu byose twavuze ngo cyumvishe ko ngo navuze ngo go coming down ngo nibyo yumvishemo ariko se kamanze base gato hold on imbanze mbwire abantu bantu bari first of all urikumva icyongereza ndanabyemera rwose amaboko ndayamanitse ntago nyivuga neza uko bikwiye nago rwose grammar zanjye nzizi so nimba wumva kunseka aribyo bigushimishije ngango ino hano ushinyike nurangiza dukomeze ikiganiro ariko kumva indaka wabwiye yuko kuvuga icyongereza aribyo bituma umuntu yerekana yuko ari nuza ari intelligent cyangwa se azi ubwenge cyangwa se ari umusirimu cyangwa se ari umukire he ndababeshye cyangwa azi ubwenge muzi ko Kristela nazanye hano ari wa wundi muzi wa wundi Kristela kuyunguye na oya baje bareke ibintu nibyo ngibyo mujye mureka kandi rwo gusekana kwanyu niko gutuma abantu badatera imbere nk'ubu ngubu haba hari nk'abana bashaka kuza wenda bafite nk'udu proje bashaka kuza ngo bakore ariko niki batekereza umunwa wanyu uburyo muzabaseka mukabashinyika mukabahera ku kirenge mukabageza ku mutwe bakavuga ati aha reka nicecekere aha reka nikamingire down nk'uko ingo yari kunse ngo navuze ngo coming down he eh kibwire gihe byacyo nacyo nicyo niba kirimo kirasama abaswa nasoni mujye mureka gusekana ariko ndabwe ko English ari rwo rurimi rwanjye rwa mbere ko n'urundi rwanjye ari ikinyarwanda tuba cya Kristela kasuko ibyo ni biki wandika kasuko ariko shamaje kubona ko nandanga harya byita ngo indangamurage nikira iki indangagaciro njyewe uzanzira nzamuzira wabwiye Kristela muzi si wo nzanye oya ngenda umwana mwiza njyewe nta muntu njya nzira agusunziye neza uyu nguyu ko namukuye ku ikosi nazanye no guys ariko gasunkije ngasuku nkigiye kuvuga ngo kundi ikintu uzacyange reka ne kukivuga mu izina ukizi hehe uki ariko ye akasuku nawe ukamukiza akagenda kubera akasuku yigize umuntu hano atavugwaho aha nawe imbuza zagwe ku bandi naba mfike n'ikina gasuku nake no fanawe kasuku nawe nagende kasuku yigize umuntu batavuga ngo iki niki kasuku se nibye enewe twikomereze uwo yavuze azamuvuge nabi twikomereze ngo mu nama za Kigali Boss Babies zirimo ziragenda isimbi modo yavuyeyo isimbi modo yari yavuyeyo gikurira ngo byamaze ngo icyumweru isimi mudarage na sinzi niba ari byaragize ngo niba byaragize niba mwarapfuye abagabo simbizi umva ihituburuka kino kigoryi ngo kitwa ngo nimba ari meme vira kanze mitana kiboroka siki njye umuntu uzana hano ibintu bigambo bidafashije nzahita mujye muba abantu he ko abana baryamye njye nanga ibigoryi wa mugani bifite imyaka ariko bitakura imyaka myinshi ariko bitakuze mwagiye mu bantu bazima tukaganira ibintu bizende mu bigo hagira uwongera zano umunwa aho ngaho ibintu bidafututse broka byihuse noneho turebeho mujya kwandika izo comment Kristela nazanye nkuye ku iko dukomeze rata du twikomereze twigendere hano aboro harasha ngo sinzi niba ngo mwari mwarapfuye abagabo ni sinzi niba mwari mwarapfuye iki simbi modo nyuma y'icyumweru kimwe umwana yahise urumva simbi modo ngo yahise avamo ngo Kigali Boss Babies mukishinga gutya rugikubita hoya impamvu simbi yavuye muri Kigali Boss Babies uri kumva yari afite inshingano nyinshi cyagiye nibwo isimbi yaragitangira kampani ye uri kumva isimbi yari afite umwana isimbi yari afite umugabo muri twese tuko twari turi muri la groupe uri kumva isimbi niwe wari ufite inshingano nyinshi nkuko yagiye twajyaga dupanga ngo tujye guhura ngo ari kiri tugahuranga nimugoroba tuvuge tugiye gupanga izo meeting zacu dupanga izo shooting zacu ugasanga isimbi ntago abonetse ntago yabwira umugabo
ngo buri munsi ngo ntago mari ngo nagiye muri ibi kandi urumva yagiye ku kazi mitondo afite kujya ku kazi afite kujya kujyana umwana ku ishuri urikumva afite nimugora kujya kwita ku mugabo abona yuko ibintu bitazagira gute bitazavamo arangije arasezera ava muri Kigali Boss Babies kwira umugabo aya magambo niyo ari hanze ngo yatinye ko ariko ninde wiba umugabo we koko mana yanjye ariko si ari ku mugabo yamubonye uriya mugabo ko afite amafaranga ariko mana none ese umugabo baramwiba gutubiwe umugabo we mbarambwira ukuntu umugabo biba nubundi abagomba abamundi abazamwiye ni gute bamwiye ubundi se bwo guheraho uvuga ko ari hariya wari kumwe kugeza wumva atari njye wari kumwiba cyangwa se Yvette cyangwa se Raduce cyangwa sundi kuki uvuze hariya shaka cyangwa ari amakuru ufite ntazi oya ariko ngo buri kanya mwabaga muri mu nama za Kigali Baby to Baby arimo araguhamagara aguhamagara hari arimo araguhamagara ari amagara arimo araguhamagara akatahamagara n'ubu ngubu mfate bese gato mfate screenshot nkwereke isimbi nta munsi n'umwe uca aho tutavuganye ni gute zaguha tamamagara natana n'amagara namenya ko ari ikibazo cyabaye ariko bayiba mu mwanga bigaramo wewe bibi wa mbere urabizi none uri na bibi wa mbarira umbwira nyivuye mu buraya yasigaramo nde we ari yakuru ndashaka kukubwira ko Kigali Boss Babies iracyahari ariko irimo Christella wenyine wowe twagukubisa noko ye nkwiyame harimo njyewe harimo Aria harimo Raduce harimo Camille harimo Alice harimo Yves numbwire ko mwiyunze sinumbwire ko mwasubiyeho uzi ukuntu byanshimisha se twari twarashwanye ariko ayo makuru muyavana cyangwa niyo mpamvu ukemeye noneho kuza live kugira ngo kitubwire ko basubiranye mwasubiranye umva kamanze mubwire hano ijambo ry'ukuri kandi unyumve urikumva Kigali Boss Babies ni company urikumva twebwe abanyamuryango niyo twashwana hagati yacu na hano bihurira na business kubera ko Kigali Boss Babies ni company iri na registre muri RDB urikumva hari amafaranga twaspendinzemo hari ibyo twagiye dukora urumva so na hantu bihuriye natwe abanyamuryango ba Kigali Boss Babies nuko bako Kigali Boss Babies nizina ahubwo nushaka we kugira ikibazo mbaza wenda ati wowe uracyavugana na Aria wowe uracyavugana na Raduce wowe uracyavugana ubimbarize ku ruhande ariko kuvuga ngo Kigali Boss Babies yarashwanye yarasenyutse yasenyutse gute ngo kadukurikirane neza abantu bashobora kutabyumva tubisobanukirwe neza sibyo Kigali Boss Babies ni company yanditswe muri RDB ifitemo n'imigabane yanyu sibyo thank you so much ni ukuvuga ko imigabane yayo ariko rero mwebwe mukaba mumeze nk'abakozi bayo oya ni ya ni yanyu ni company ariko none ni mwebwe bakozi yego wabakozi barashwanye company iracyahari ariko abakozi barashwanye inago bashwanye se makuru muyakura umva kabaze kubwira ninde dushobora kuba twaranashwanye cyangwa nago navuze ko twashwanye urikumva ariko nahantu bihurira na Kigali Boss Babies kwa Kigali Boss Babies ni izina hakaba n'abanyamuryango abanyamuryango baye ari bo njewe Aria Raduce urikumva nanuza na Sylvie na Yvette na Alice none se ninde ufite imigabane myinshi twese turanga anganya nani mufite imigabane myinshi twese turanganya twese dufite imigabane ishatse kugura imigabane mwangurisha eh hari imigabane igurishwa ni yandi igurishwa hoya nta numwe ya hari imigabane company hari imigabane ibira aho ngaho ariko iracya closinze nago irashyirwa ku isoko okay company iracyahari Kigali Boss Babies ariko uracya abakozi ba Kigali Boss Babies baracyavuga nabo turavugana uheruka kuvugana nari yakuru ryari hashize igihe abantu muri muri company imwe hashize igihe ntabwo bose ntabwo tugomba kuvugana buri munsi ariko si ubu ngubu nibande bavugana buri munsi nawe rero nanga iyo ubaze ibintu ushimangira nk'aho ibintu ufite amakuru yabyo neza ntuzo abantu ubu nshuti zose muvugana buri munsi basi niba ikibazo cyanjye kikurakaje buretse gato kamaze ikindi ntabwo narakaye ninde CEO wa company ya Kigali Boss nta numwe reka nongere mbisubiramo ijana ku ijana n'ubu ngubu nongere mbikreyaringe urikumva nta muyobozi n'umwe kubera ko nta muntu umwe na CEO uri hariya kubera ko tutunganya shares muri ya company urikumva nta muyobozi urimo nazajya numva ngo umwe ngo yanise ngo CEO umwe yise ngo founder undi ngo umwe na umwe nta numwe urimo kubera iki byasaga nk'aho byose byitirirwa ari yakuru
nuko ari we famous kandi nawe ufite n'izina riri big kandi uzwi n'abantu benshi kandi ndetse uranga utazi hariya cool ariko ari abantu benshi uranga batazi Yvette hantu benshi batazi njyewe hantu benshi batazi Camille hantu benshi batazi Alice ubikumva nuko ari we turimo kandi uri nawe big famous aho turavugira ko ubu ngubu usile ufite izina rihagije na Isimbi mode nibyo se buriya ni amakuru mfite ndayakubwira yo nyine imihanda hano eh ubu izina ryawe ntabwo wavuga Christella ye cyagiye ariya kuri yakurushaga kumenywa ariko ubu ngubu ntabwo wavuga Christella ntibakumenye ubu twavuga ko nawe wabyitirira oya ntabwo nabyitira kuko ntabwo ari ibyanjye none se ubu ngubu ni rya mwe na company muyikure kuko mwebwe mwashwa byarangiye nzi ikintu kiri kumuhamagara ugiye kukibroka broka kamahero kandi twamuhaye uwo twamuhaye warning ntabwo yumva broka nda broka nge nimba ari kintu nzi cyane ni broka nda broka mu buzima kubera ko ntabwo waza kuntwara amahoro yanjye I value my peace ngaho mbwira ibingibi hari filime nabonye yahereye filime nabonye harimo indege mwaje muri kuri nuza ndavuga taba oya ni trailer yacu ya nuza ya reality show kandi izaza vuba hangaha kandi muzayibona muzabasho nuko twashatse nyine production yacu kugira ngo ibanze ije on none se ko niyaje ikabemeza rekize nayo rero mwe mwitonze ariko muri mugaho mureke tubahereze ibintu bisa neza mwarashwanye ndabwiye ko twashwanye niyo twashwana kuri ari business tuvuge ejo uyu munsi ushwana n'umuntu mukorana ukabyuka ngo nuge gukora ngo nukubera ko washwanye n'umuntu mukorana mbarumbwira ibyo bihurira he ndakubajije nakubwiye ngira production ni ya company ntago ari y'abamanyamurya abanyamurya niyo twashwana ntago byatubuza kuvuga ngo tujye gushutinga ubwo mwasi uri kumva neza nongere mbigusobanurire neza nongere mbisemise niba ntari kubyumva neza umuntu mukorana aho ngaho tuvuga ahantu mutema ibiti uri kumva akira kantu ko gutema mukorera iyi company yitwa ngo iki oya ndakamanze no mitemwereza urugero kugira ngo ibintu byose bigende neza uze kumva neza uko bimeze Kigali boss babies company yanyu yitwa ngo iki bayita Canada Tricat Canada Tricat sibyo nimba hari umuntu mukorana nayo muri naba friend sibyo mukabyuka mugashwana uzava ngo nabo njya gukora ngo kubera yu Canada Tricat kabamagara ati muze ku kazi uri kumva muze gukora mugomba gutema ibiti uzava ngo nyana ngo njya gutema ibiti kubera yuko nashwanye na runaka oya thanks so is the same thing Kigali boss babes ni company uri kumva ubyo rero kuba nashwana na Raduce kuba nashwana na Yvette ntago bimbuza ngiye kujya gukora yego uri kumva kuya tugakora ibyo dukora twarangiza nimba dutashye buri wese akajya muze nanjye nkajya muzanjye simple as that ubu noneho urasobanukiwe ariya kuri ni inshuti ya ntago turi inshuti byageze gute ntago numva ariko ngomba kubikubwira gusa ntago ni inshuti nawe Christelle wallahi urabivuze byose ni iki se mvuze byose ariko nimukazanye muvuga ibintu ngo mujye kubishyiraho ibindi ni iki se kubimvuze byose nze mwapfuye ikintu nze abantu mufite company imwe ntabwo mukiri ntacyo napfuye ntabwo ngo mwe mugomba se kubimenya ntabwo ngiye kukubwira hajye ubundi yari arimo Camille ni inshuti yawe cyane ninde wundi wari urimo Isimbi mode ni inshuti yawe Raduce ni inshuti yawe Camille ni inshuti yawe ariya kuri ntabwo ni inshuti yawe ubwo let me add they can joining the dots ubwo ari yakuru nabwo ari ubwo kandi isimbi mode nawe yambwira Camille ni inshuti ye nawe uri inshuti ye ni nuza ari yakuru sinte kubera iki kibazo ari yakuru ngo iki I don't understand ariya ninjye dufitanye utubazo turi aho ngaho kandi nzi ko natwo tuzakemuka mu minsi iri imbere ariko abandi nta kibazo afitanye na isimbi mode nawe bafitanye ikibazo no nabyo nzi
wowe inshuti ya Isimbi wowe ufite ikibazo na Aria kandi Aria na Corona bafite ikibazo yego na Isimbi baguma ko bafitanye ikibazo nawe ufite ikibazo kubera iki Aria kuko njye kamanze nkubwiza ukuri njye buriya mvuga ibintu byanjye kandi ko mbanze ko nzanabisiramo anytime anyway nuje kuvuga ngo Aria nande njyewe nicyo hagati yanjye na Aria ibya Aria n'abandi ntabwo njye bindeba nta nubwo mbizi nta nubwo nshaka kubona nabivugaho gusa njyewe ariko bizakemuka ibibazo byanyu urashaka ko bikemuka right now I don't think I need it right now wabishaka nka ryari ntabwo mbizi nyine ubwo kadutegereza igihe mind yanjye za coming down cyangwa se urarakaye ntago ndakaye ari kubera iki mugira umutima urakara wajyubabarira ariko se kucyumva twa nani mpamvu kugira ngo tube twavuga kuri bino bintu kubera yuko let's leave it ntago kandi bazi ko mutapfuye abagabo ndabizi ko umutima ego ko mana yanjye ubuse ashana ntago napfuye abagabo nawe na Aria rwose reka ntanubwo nta n'umuntu umwe napfa nta n'umuntu umwe n'umwe n'uyu nguyu napfa nawe umugabo asubwo ni gute napfa n'umuntu umugabo we n'abagabo buzuye muri ino se bo wanamo umutwaye kera kiri oya nta n'ubwo najya gutwara umugabo w'abandi nawe njya gutwara umugabo w'abandi ariko abagabo buzuye muri ino sungu manange bari singa ubuzungu nabo ibi bintu bibiri unsubize iki kigo kiri kunseka ngo navuze ngo coming down ariko wa wabanza ureka abakaminga nabwo umuntu wongera kunseka ngo navuze grammar nabi ni uguhita muboroka nabwo bari bagupapuro ndamuboroka noneho ubwo ngubwo nyine nzamuborokora narangije kwiga icyongereza neza ubwo nyine navuze nize na za grammar hari abantu bazi gusekana rero bazi ko ngo umuntu uvuga ikinyarwanda ngo uvuge icyongereza ngo abe ari smart ngo abe ari inoze ubwo uza abaswa babyimbanya aho ngaho icyongereza abantu aburaye babuze n'ijana icyongereza se barakirya ko mwabaye abanyarwanda mwabaye mute niho mubera injiji katangira ugaseka umuntu ngo nagavuga icyongereza icyongereza se barakirya icyongereza barakiyorosa icyongereza bagikoresha iki twikomereze du nayo ndimo ndakubwira ati ishije ukuri nanone utongiye kumbeshya dore ko wambwa n'utaryo ry'imboga ntago bari umugabo kuba wabaho ngo ntago bari bagupapura umugabo like ntago na mukobwa ari kwiba umugabo cya ntawe ukirura beshi na mugabo n'umwe rwose bari bantwara subwo ni gute bantwara umugabo we kazi aho ngaho wasamye ubundi mwana akaza afite gemu ubwo si yo nasamye ubwuzi nasama byagenze gute wasama byagenze gute nyine nawe byibaze ubwo se urumva nakwasama ahubwo bakancika niko okay ntabwo bari bwa gupapura umugabo wari bwa papura umuntu umugabo ukuri oya ngende umukristo ni ukuri kw'Imana ngende umukristo ntabwo natwara umugabo w'abandi kuko nge nizera yuko ibi nari byawe bari byawe kandi urategeka nta mpamvu yo kujya kurwanira ibintu by'abandi kandi hari ibintu byinshi biba biri ku isi rwose byuzuye abagabo ariko zikona abagabo bibunza bizuye muri ino si none na priest ndi namwiza nanameze neza kuko ni gutabwo najya gutwara abagabo w'abandi kandi abagabo baba banacaka urina ndi mwiza none si ndi mwiza ukabona meze neza na cyane rwose ndi 8 to 10 wa kiri Rwanda.